Bahaye kaze mwe mwese mukomeje kukina ibigano bya BTN TV n'uwo mwanya tugize amakuru mu kinyarwanda n'amakuru abagezweho muri aya masaha nitwa Karera Kahihura ntwatezo turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma twihuse cyane amakuru yacu reka tuyahera ahangaho komisiyo y'igihugu y'amatora mu Rwanda NEC yatangaje ko igikorwa cyo gutangaza abakandida bemerewe kwiyamamaza ku mwanya w'abajyanama b'uturere gisubitswe bitewe n'uko n'ubundi amatora n'inzego z'ibanze yarategejwe mu kwezi gutaha yamaze kwegezwa inyuma mu rwego kwinda ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirus gikomeje kuzamuka cyane mu Rwanda igikorwa cyo gutangaza abemerewe kwiyamamaza ku mwanya w'abajyanama b'akarere cyari giteganyijwe ku uyu munsi ku wa 27 Mutarama gusa NEC yavuze ko gisubizwe ndetse yatangaje igihe kizasubukurirwa mu itangazo bashyize hanze bagize bati komisiyo y'igihugu y'amatora yamenyesha abanyarwanda by'umwihariko batanze kandidatire ku mwanya w'abajyanama b'akarere ko igikorwa cyo gutangaza kandidatire zemejwe by'agateganyo cyari giteganyijwe tariki 27 Mutarama 2021 gisubitswe iri tangazo rije rikurikira n'ubundi cyemezo giherutse gushyirwa mu bikorwa n'inteko rusange n'intego nshinga amategeko w'umutwe w'abasenayi iherutse kwemeza isubirwa ry'amatora y'inzego z'ibanze yarateganyijwe muri Gashyantare 2021 ikagena ko basanzwe kuri iyo myanya bakomeza kuyobora kugeza igihe inzitizi z'icyorezo cya COVID-19 zizaba zamaze kuvaho komisiyo y'igihugu y'amatora mu Rwanda NEC yari iherutse gutangaza ko amatora y'inzego z'ibanze azatangira ku 20 Gashyantare agatorwa abayobozi mu nzego zegereye abaturage kuva kuri komite nyobozi y'umudugudu kugera ku nama njyanama ya komite nyobozi y'akarere nyuma yaho umukuru w'umudugudu wavuganye na murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge abaturage ayobora bamurumye ubu noneho n'ushinzwe umutekano umudugudu yatatswe n'umugore mu ruhame amushinja ruswa y'igitsina Celestin ntawirishamo ko dufite byinshi kuri inkuru mu mudugudu wavuganye na ni mu kagari ka Rwesero ku murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge abaturage n'abayobozi ntibavuga rumwe muri kano gace mu nzego z'ibanze iyo wageze usanganirwa n'urujya n'uruza rw'abaturage baba batongana n'abayobozi babo ndetse nta no kugira ngo bahagahenge umuyobozi mu gihe bagiye kuvugana n'itangazamakuru kuko bamuvugiramo bo bahanika amajwi bati ntacyo ushoboye abandi bati ntabwo ugomba kutuyobora n'ibindi n'ibindi bitandukanye mu gasaku cyangwa se mu kavuyo kenshi cyane Ni nyuma y'inkuru kandi twari twamaze no kubagezaho yaho umuyobozi w'umudugudu noneho atagishobora kwijyana muri aba baturage adafite inkoni nyuma yo kurumwa ndetse ngo akaba ari ku binini bite no kwa murumyengo yari afite uburwayi akavuyo bakunda kuboneka muri umudugudu kubera ko dutuye ducucitse imiture yacu buri ducucitse uyu muhanda niho usa nkaho ari imbuga ni ukuvuga ngo buri munsi tuba turimo kurwana nabo ngo basubire mu ngo ntabwo tukigira icyo dukora niyo mpamvu ntubona ko mufite n'agakoni kubera ikingi n'agakoni amambere nagiye kubakiza baranduma ngomba kujya dore ngaha ngaho bandumye ni ukuvuga ngombwa kujya kwa muganga kujya kurya ibinini kandi kubera ko wandumye yari afite ikibazo kandi ikibazo cy'uburwayi ubwo rero nafashe umwanzuro wo kutazajya nzamo nta nkoni ifite niyo mpamvu rero mfite inkoni si n'umurwanyi ariko ndakitwaza kugira ngo n'ubu se mbona bababaye benshi na n'ubu ubu se wababonye ubu ni bake cyane ntabwo ni bake kandi twaravuze ariko iyo babonye imodoka y'umurenge bakizwa n'amaguru birwanga kugira ngo babonye ko igihe imodoka ari kiri hano bari bakeye mu rugo se ntibayumva guma mu rugo aha rero ikintu bavuga ko bashonje nyamara turimo kugerageza kubashakira ba uburyo wabona ibiryo bigatuma batagoma mu rugo rekada ngo niyo baje ku muhanda bakabona bahita ngo bavumva ko ari byiza tukaba dusaba ahubwo ko mwadukorera ubuvugizi hano wahagira hari polisi
niyo numva rwose yashobora kugira ngo bakahestera ku buryo abantu bose bava ku muhanda muri make abaturage barakunaniye wowe ntago bananira ariko ni imyumvire kandi kwigisha ni uku hozaho wowe umbwira nawe uzi kuyobora nk'uyu mugore umva ibyo avuga wowe kumuyobora ubona byoroshye ni siyasa ubu noneho byaje kuba gahoma munwa mu gihe n'umuyobozi ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu wavuganye na bamwe bavuga ko batamwiyumvamo uyu tuganira yagiye kuvuga ubundi nabo si ukumusakurizamo bakavuga ko nta n'icyo ashoboye kuvuga kuko ngo batanamwemera byaje gumira kumirari ubwo umugore noneho yamutungaga intoki umuyobozi agasaba umunyamakuru niba yamufasha umugore agaceceka ngo nawe ngo akabona uko avuga dore ko uyu mugore yahise amushinja ruswa yo kugira ngo yubake tuwareti kugeza ubwo mwatse ngo ruswa y'igitsina nk'uko yayimushinjirizaga mu ruhame ngo murifuza polisi hano turifuza ko nabuze baduha polisi ya polisi kubera ko abantu bacu bafite bashinzwe umutekano w'umudugudu dukeneye cyane cyane ko urwego rw'igihugu rwa polisi rudufasha kuko abantu dukeneye kuvuga cyane uyu natuze dutange amakuru natuze dutange amakuru icyo dukeneye ni iki dukeneye ubushobozi bundi ni ngombwa gushyira inzira ahita ahubaka uyu munsi aho asabwa kuvuga iyi nzira ni nyabagendwa tutaje kuhanahajya inzira ni nyabagendwa uri kumva wa munsi tumubuza kwishyira tubareke yose ahubaka amaze kubaka kwanga tutubare hano niho abantu banyura abagabo babibonye ibintu natuze natuze ni bande ndabona ari wowe kubeshya mu buryo yahoze azana harya mudugu nane muteka amazi nawe nini ni ko munyongera imesa ubundi aba bantu icyo bashinzwe ni gusebanya ikimenyimenyi mwareka ngo afate umwanya wo kuvuga asaba umwanya ahubwo akakurebera icyo dusabye gusa ni ubundi bushobozi bundi bwadufasha imyumvire ye murakoze cyane dukomeza n'amakuru yacu polisi y'igihugu cy'u rwanda yatangaje ko yataye muri yombi Ndayisaba Fabrice wafashwe nyuma yaho yaratwaye ikinyabiziga ku muvuduko ukabije ni saa 5:13 ku mwijoro ryakeye ni mu karere ka Gasabo ibingibi byabere ndetse ngo yaragiye no kugonga itsinda ry'abantu bishimiraga insinzi y'u rwanda ibingibi polisi ikaba yabitangaje binyuje ku rubuga rwayo rwa twitter polisi y'igihugu ibukije kandi abanyarwanda bose by'umwihariko batuye umujyi wa kigali ko ari ngombwa kwirinda icyorezo cya covid-19 muri iki gihe bari muri gahunda ya guma urugo ni nyuma y'uko abatari bake biraye mu mihanda mu ijoro rishyira ku wa gatatu bishimiraga itsinzi rero y'amavubi muri Cancun 2020 ikipe y'igihugu ikaba yari yatsinze ikipe ya Togo ibitego 3-2 mu kanya tukaza guhereka mu makuru y'imikino kuba ari insinzi rero u rwanda rwari rukeneye ngo rugume muri iri rushanwa ndetse amavubi akaba yaherukaga gutsinda kera umukino uwo ari wo wose bwo ni muri nzeri baheruka gutsinda umwaka w'2019 byaneje abanyarwanda benshi ku buryo budasanzwe birara mu mihanda bica amabwiriza yo kwirinda covid-19 mu bice bitandukanye by'umujyi wa kigali bamwe bahuriye hamwe ari benshi batibuka guhana intera abandi nta dupfukamunwa bambaye nyamara hashize iminsi 8 uyu murwa mukuru w'u rwanda ushyizwe muri gahunda ya guma mu rugo kubera ubwandu bwa covid-19 bukomeje kwiyongera mu itangazo yashyize kuri twitter polisi kandi y'igihugu ikaba yibukije abanyarwanda by'umwihariko mu mujyi wa kigali kuzirikana amabwiriza yo kwirinda covid-19 kuko amavubi azahora atsinda kandi bikaba byiza kuzabyishimira ari bazima yagize iti mu ijoro ryakeye nyuma y'uko ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru ibonye intsinzi ku mukino akinagamo w'ikipe y'igihugu ya Togo
abanyarwanda batuye mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali bibagiye ko turi mu byaguma mu rugo maze barirara basakara imihanda basakuza bagaragaza ibyishimo kubera intsinzi gufana ikipe y'igihugu no kwishimira intsinzi ni byiza ariko ntabwo bigomba kunyuranya n'amabwiriza hari yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 naho nyuma yaho abaturiye parike y'ibirunga mu karere ka Nyabihu bagaragaje ibibazo baterwa n'inyamaswa ziva mu ishyamba zikaza kwangiza ibyabo kuri ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buratangaza ko bugiye gukomeza gukora n'ikigo gishinzwe iterambere RDB kugira ngo abaturage bajye bishyirwa vuba mu gihe ibyabo byaba byangijwe n'izi nyamaswa iyi nkuru ni ya Gaston Ntirembere inyamaswa ziratwugarije cyane Ni nyuma y'inkuru twabagejejeho mu minsi ishize ubwo bamwe mu baturage bo mu karere ka Nyabihu baturiye pariki y'ibirunga bavugaga ko babangamiwe n'inyamaswa ziva mu ishyamba maze zikabonera imyaka ndetse rimwe na rimwe ngo zikica n'abantu aba baturage bakaba barasabaga ko iki kibazo cyashakirwa umuti ndetse bakajya bishyurwa vuba ibyo inyamaswa ziba zangije cyane cyane imyaka baba barahinze inyamaswa ziratwugarije cyane abo ku ishyamba bo bisanzwe bibabaho ni bisanzwe kuko bageraga nka gutyo wenda bakazigarurira hafi bakamera nk'abazikumiye wenda zigasubirayo ntabwo twebwe cyagaragaraga cyane ku buryo zamanuka ku buryo zaza zikaza kugera hano hafi na kaburimbo ziraza zitwikiriye ijoro zikaza zagera mu giturage zikangiriza abantu zikangiriza imyaka y'abaturage bega zikatubuza umutekano imbungenge turazifite none ngo ubu hari umukeshuru yakurisi hembe uwo mukecuru ari mu bitaro imyaka zarononokaye abantu barahungabanye nukuza ugahagarara nka gutya n'ubu duhagaze ahangaha ubu twa turi kugenda dufite ubwoba n'ukureba wabona umuntu anyeganyije nk'ikigo ukirukanka uti yaje nta gutekana ubu nk'umukecuru ari kubagiye gushaka kudushimba akaba ari masa uvati naransanga mu murima ubu nta mutekano dufite turasaba kuko batureba ukuntu natwe batugwana kuko dushimo twa twadutegereje kugira ngo tuzadutunge mu iki gihembwe none ubwo turasaba leta ko yaza ikareba ukuntu natwe yatugenza tukareba ukuntu twabaho ngubu reba ngaha ngaha niho narindegereje amariro none reba ukuntu byagenze nta kintu ndi gufatamo ariko nk'icyo mwadufasha nk'abantu b'abaturage aha ngaha imyaka yacu yarangiritse kabisa nimba byakubahirizwa amategeko nk'uko babivuga kuko n'umuturage yagiye mu ishyamba kwangiza izo nyamaswa arabibazwa icyo dusaba na nukuzitira iryo shyamba pe kugira ngo izo mbogo zitere gusohoka zangirize imitungo y'abaturage zangirize abantu urabona ko hari ikibazo kiremereye ubwo twabagezaga hiyi nkuru icyo gihe ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu nibwo bwari bwabonetse ngo bugire icyo buvuga kuri iki kibazo kuri ubu umuyobozi w'akarere ka Nyabihu madame Mukandayisenga Antoinette tuvugana nawe ku murongo wa telefone yatangaje ko bagiye gukomeza gufatanya n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB mu gushaka umuti w'iki kibazo cy'inyamaswa ziva mu ishyamba maze zikangiza ibikorwa by'abaturage kandi ngo mu gihe hagize inyamaswa zakongera gucika zikagira ibyo zangiza aba baturage bagiye kujya bishyurwa vuba inyamaswa rero zishobora kutuzonera abantu ziturutse mu ishyamba ry'ibirunga dufitanye imikoranire myiza n'ubusanzwe na RDB aho iyo abantu bahuye n'ikibazo cyo konerwa n'inyamaswa mu myaka yabo habaho kubarura hari timu ibikurikirana ikagenda ikareba ubwo bwone ikabwemeza noneho byarangira bigashyikirizwa RDB nayo igatangira guprosesinga uburyo bwo kubishyura icyo nababwira buriya iyo habonetsemo agakosa burya ni naho umuntu abonera umurongo wo gukosora wenda hari ashobora kuba haragaragaye ibyatinze ku bw'impamvu runaka muri ubwo buryo bwo kumenya aho ikosa ryaturutse ku bikurikiyeho tugenda rikosoka vuba vuba kugira ngo tutongera kumera nk'ibyahise ikibazo cy'inyamaswa ziva mu mashyamba no muri za pariki maze zikonera abaturage gikunze kumvikana hirya no hino mu gihugu abaturiye za pariki n'amashyamba bakaba bavuga ko inzego zibishinzwe ziramutse zishakiye umuti urambye iki kibazo abahatuye batura batekanye batikanga ko ibyabo byakongera kwangizwa n'inyamaswa Gaston Ntirembere BTN TV mu karere ka Nyabihu Waruzi kwa watumiza smartphone ya gahebuzo Muri Tecno Yes Phone Tukai kujeza hii wawe Hamagara 0788 21 13 25 Utumizi yawe Tuyi kujeza umukanya hako guhumja Ndavuga Come on 16
na Gammon 16S na Gammon 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose RAM y'amajiga 8 na Android ya 10 tunagufite izindi nka Gammon 15 na Gammon 15 Premier Sparks 5 na Sparks 5 Pro pouvoir 4 ibiko muri rimisi na yose n'izindi nyinshi tugushyira amati frizi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha interneti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center Yego bahinzi iki nicyo gihe cyo kwitegura igihembwe cy'inga kugira ngo twongere umusaruro ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongera musaruro z'ubwoko bwose harimo nk'amafumbire aterwa amababi nka Wuxoma Chromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho Profit Standard na muri twe musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat imiti y'udusimba na nkongwa na Vosprometine na Boketi tugufitiye kandi amapapa yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83 cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze Barton Rwanda Limited igisubizo cy'umuhinzi nyawe korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu Makuru yacu reka tuyakomeze ku makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda turahera mu gihugu cya Cameroon aho abantu 53 baguye mu mpanuka bw'imodoka yari itwaye abagenzi yahuraga n'imodoka yari itwaye esansi mu gace ka Menua mu burengerazuba bwa Cameroon nk'uko amakuru aturuka muri iki gihugu bivuga guverineri w'aka gace yitwa Awafonka Augustine yavuze ko uretse abo bantu bapfuye abandi bagera kuri 29 bakomeretse bikabije bitewe no gushya bagera kuri 44 harimo n'abakomeretse byoroheje bakaba bahise bagera mu bitaro n'ibitaro bya Canga hafi habereye impanuka naho perezida w'igihugu w'inzibacyuho wa Marimbando yakoze uruzinduko rwe rwa mbere hanze ya Mariye ho ari mu gihugu cy'Ubufaransa ni ku butumire bwa mugenzi we w'Ufaransa Emmanuel Macron akaba ari mu ruzinduko ruri rw'amasaha 72 abakuru b'ibihugu byombi bakaba bagomba kuganira ku mubano w'ibihugu byombi ndetse n'inama ya G5 Sahel igomba kuba mu kwezi gutaha kwa kabiri y'Injamena muri Chad G5 Sahel ikaba ibarizwamo ibihugu bitanu byo muri agace ka Sahara aribyo Mauritani, Mali, Burkina Faso, Niger ndetse na Chad uruzinduko rubaye mu gihe Mali yari imaze iminsi yibasirwa n'ibitero by'imitwe yitwaje intwaro ibitero byanaguyemo abasirikare ba Mali ndetse n'ab'Ubufaransa hanyuma kandi dukomeza n'amakuru yacu Kiliziya Gatolika mu gihugu cya Tanzania ikaba yasabye abayoboke bayo gushyiraho ingamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus gikomeje kwiyongera mu gihe leta yihamya ko icyorezo kitakirangwa muri iki gihugu perezida w'akanama k'abepiskopi muri Tanzania Musenyeri Gervas Nyayisonga mu ibaruwa igenewe abakristo yavuze ko kiliziya yasanze imibare y'abitaba imana muri iki gihugu iri kwiyongera bityo ko bishoboka ko abo bantu bari guhitwanwa na coronavirus yavuze ko abantu bagomba kubahiriza ingamba zo kwirinda coronavirus kandi bagasenga imana ikabakiza icyorezo ati igihugu cyacu sikirwa niyo mpamvu tugomba gushyiraho ingamba zose zo kwirinda icyorezo kandi tugasenga imana ikakidukiza muri gicurasi umwaka ushize perezida John Pombe Magufuli yavuze ko amasengesho yafashe icyo gihugu gutsinda coronavirus maze agayaha abacyambara agapfukamunwa kuva icyo gihe imbere y'abandura n'abahitanwa na coronavirus ntirongera gutangazwa minisitiri w'ubuzima wungirije muri Tanzania yitwa Dr Goodluck Moleri yavuze ko abaturage bakwiye gutegereza ibyemezo bya guverinoma aho kurangazwa n'itangazo rya Kiliziya Gatolika